Ndi papa Sava. Ndemba ati Ewe kunu wanterura wanuna negere hejuru ntumbirebe neza urebe neza urebe cyangwa urakumva bese bintu bivuga ngo sinzi ibyo aribyo akuse wowe ntabwo sikumva ngo menye niba ari abana ntabwo bigaragara cyangwa ntabwo ari bo dafi ntabwo ari hano bari baje nababonye ngire nabicungiye binjiye ndeba bafunguye ndeba ndemba wakinguye dafi uzumwanzuro mfashe nufite nimero za pasiteri zifite niza papa Sava zifite irukanka wirukanka ugende umpamagare papa Sava umpamagare na pasiteri ihute kuko nuko mutorera abantu ugende abona adashobora no kubyumva ndemba ati ndemba wakinywa ntara gutorera abantu ndemba ko mbizi kurimo hano kandi uri mu bintu bidasobanutse ndemba wakinguye kandi ndemba tuwongeye gusiga ndamurinda Marigar urugo rusako ufite n'urwiki urumva ukuntu warugiye kuntura urubugima ndemba ngo rusako ufite urumva ukuntu uri gusakuzubaye iki koko ndemba ari mu bicya umunzu kandi mu biki uri mu bikenyana n'ikinyarwanda so tumva ariko buriya ni urashakuje sakuje kitanyikirije ibyo urimo ndabize none se nayo ndi mu biki wari uri mu bikenyana n'ibyo nshaka kumenya umuntu mwinjiranye mahanga ha mwari muri gukora iki wowe nawe ariko uranze ndabwo setsa ndi ntabwo ari wowe ariko se buretse kurakara ndandatse kurakara ndi kugusetsa n'ese ni igice kiri kukurakaza waretse nka gusobanura ndi kurakazwa no kuntu ugenza gakomanga mu nzu iwanje nawe warangiza ntunakingure kandi narangiza nakubaza n'umuntu mwari muri kumwanga ukambwa ngo ndi kugusetsa ubuse turi mu gihe cyo guseka ubuse ibintu byawe biri kumera amahanga ha gena dafi ntago twabyumvise mwumvisha iki koko mwumvisha iki uretse kubeshya Ikintu mu bitanu. Ubusa ni gato gutandukanya amajwi. Ariko nawe ukagira amahane ngo ukabye. Uramenye. None warumva ariko reka nkubaze. Ntabwo ariho wambwiye kuti papa Sava na mama Sava bagira gutya bagakora ibyo bita prank. Narabikubwiye. Yari prank. Ariko kandi ibyo bintu bishishikariza ngo prank ngo ugira icyo ugakora prank ngo ukabeshe umuntu ngo cyakora cyo ndabibonye urishajije
Yari Frank. I don't know. Have a hope when you go sing, I don't know. I don't know. Vite veve misaho ndimba mama franga se eh muri franga se naho hazo amafaranga ndimba muri franga burya barishyura ubunyene ariko se nawe ariko marigarita nibyo nkubwira mwira neza pasta mwiriwe none ubwo se umuntu nyine yagufasha muri franga aya na activity nyine ayo kwifashisha kugira ubwo se umuntu yagufasha n'umwe ne tike koko marigarita ndimba Je naje kugufasha ngaha. Naje kugufasha. Ndakubwiye ngo ngishye amafaranga giravuba vuba. Uri ko nyumva? Wahereye ngo ari muri activity muri ezo prank zanyu sinzi. Mereza feni zanje ni gender. Ndimbura bizi birundusha. Neme ndabipeza giravuba. Niba mwabanje kuvugana nyine kuri icyo gikorwa cya pranka. Ubwo ndimba cyangwa ni ngera rya mesho. Ndafite ngo ndimba ati mereza amafaranga yanjye. Ndimba tsagira amafaranga. Nta nikira ka hehe. Niba ndarabitse mara mwikote ni wowe rishyizemo. Ndimba mereza vere sanje uri kunyinza kwanze. Ngo mwira papa sava. Ngo mwikote. Ehe. Ndimba bibi. Kwa jina la Yesu. Iki. Papa sava mbonye iki? Amafaranga. I'm not going to be able to do this. Ni ibintu biba bikeneye za wide bikeneye two shot bikeneye props bikeneye kuba habaho na editing ibi rero ni imfashanyigisho ni ni ibintu byo kwifashisha nyine muri ibintu dukora na wenyine n'ese izi imfashanyigisho zaturutse ndimba nibwoko cyo none se wakora pranka udafite ibimenyetso Why you go there? Say no, you mean you You have to have a bit of a message. I'm a frank. No one will come away as a muri pranka, whom cause. Activity as a commander. What do you remember? Na me veniza nizot kumvikanye ndimba urabizi veniza active urabizi kandi wagiye active urabizi muri pranka papa sava na activity dusari ya pranka zanyu ni munkira ndimba ibyo koze nkubizi munzu mubizi hakuriye bibiro byose ba wankize urebyo ndayawe mbe na pv mereza amafaranga yanjye gira vuba ngo asore fata ndimba fata akambere nikacitsa ko nakakangaye ubwo se none ndagenda nta icyumpaye mu mereze veniza zanjye Papa Sava, uzikintu kijya gukurikiraho. Ndamwishyura se. Reka nishyure uyu mukobwa. Mwishyure nyine. Reka nishyure uyu mukobwa. Mwishyure hano. Ngiye kumwishyurira iki. Dafi byihora ibindi ndabyikemurira. Ufite nayo gukora. Bamwavuganye? Kwavuganye Venice. Yes, ntayo ari nge waje kwakira imbuzi. Ntayo namuha. Yamuha. Urabura kumutimbura ngo ugiye kwishyura amafaranga. Ariko bizuko nawe ufite kwiyagana kudasanzwe.
Simu makumyabiri mwavuganye. Eh. Uramwishyuriye. Pastor byihorere. Ni wowe umworo. Wahaza amafaranga. Ni wowe umworo. Wisa kuriza dafie. Ndimba nejo uzonje. Sindeba mufite amafaranga bazo. Amafaranga yawe ntiyuzuye. Ndabona urengejeho na bibiri byitiki. Yajyane yajyane. Hanyuma igikurikiyeho ndimba tujye mu nzu. Papa Sava abandi nimwigendere. Ibi ngiye gukemura n'iby'urugo rwanjye ntago bibareye. Ndimba tugende mu nzu. Tugende mu nzu tujye gukemura iki kibazo nk'urugo. Kose wari. Ariko se. Injira ndimba. Ariko se ariko se. Ndavuze ngo injira. Injira dukemura ikibazo. Suranyinjiza abantu. Ndavuze ngo injira dukemura ikibazo. Injira ndimba. Injira kuneza ndimba. Waretse kunkweshura. Waretse kunkweshura n'atikakemurirwa mu ruhame. Nimundenza kanwa. Iki kibazo ni kirugo rwanje. Ndimba ceceka. Amafaranga ntanze nayanjye urumva neza. Umugabo nkurura ngo tugikemurane n'uwanjye. Ni mutahi wanyu mwakoze kuza. Papa Sava. Aranyica, aranyica kandi nanyiciranga murabibaza. Cyabona abantu bahari. Yewe murabona adafite umujinya. Ariko ndimba urumva ufite uruvugiro. Cyane dukemura ikibazo. Ntabwo nyica marigari. Cyane dukemura ikibazo ndimba. Ntabwo nkubita. Cyane dukemura ikibazo. Nunkubita. Ndavuza ngo cyane dukemura ikibazo. Kurubana gutyo koko. Ikute. Ari kwimboza nakuye. I'm going to go to the house. I'm going to go to the house.